Mwiriwe, muraho. Hano hantu tuba turi mu nkuru. Cyokora abakobwa iyo bahuye baba bari mu nkuru, buryo wibeshya ukanavuga ngo we akirukanka nyine, bazi ko ari nk'ikindi kintu kibaye nyine, kubera umutima n'ibitekerezo byose mbese baba babihurije ahantu hamwe. Iyo bari muri story, nk'aho bageze kuri story z'abahungu so yo popopopo, umva hano nta n'ikintu waza ubabwira. Guys, rero hano nari ndi kumwe n'abashuti banjye turi kuganira. Iki cyari ikiganiro kirambuye, ariko ntabwo nabashe naragifashe, ariko kizamo amajwi y'abandi bantu ndetse n'indirimbo. Rero mbura ukuntu mbigenza, ndavuga nta kundi. Oh, ikintu nakoze nahise nkihutisha, ubundi ndavuga nta kundi nzakivugiramo. Ariko aba ni abashuti banjye baba i Gisenyi. Hano twari turi ni i Gisenyi, turi gukora turi kuganira. Hano rero nari nagiye kureba umupira nk'uko mubibona. Ubwo rero dutashye twanatsinze, ndavuga why not ntarya agafoto, rya agafoto, ndifotoza, ndataha. Ubwo rero ngayo nguko, nsigaye ndeba umupira hagati aho ngaho. Hano rero twari turi gutaha tuva i Gisenyi, turi mu nzira mbona harya babyita gute, mbona ibirunga. Mva ndebye ukuntu bisa numva nshatse kubifotora, mba nahugiye mu magambo menshi. Urabona aka kavidewo kano mberetse hano, nayo ndi kugwa mu mazi, ni 2019. Noneho rero nasubiyeyo nibuka iyo story y'ukuntu 2019 naguye mu mazi ndi kuri jet ski, ndavuga ngo noneho ntabwo uzongera kunsuzugura, ngomba kwiga kuyitwara kandi singwe mu mazi. Uriya rero mwabonye ni ngewe waguye mu mazi icyo gihe nyine 2019. Ntabwo ari iyi, ni iyindi y'umutuku, sinzi nimba mutayibonye. Ariko icyo gihe abantu bose bari basohotse, baravuze ati turashaka kureba uriya mukobwa waguye mu mazi. Urabizi ukuntu turiya tubari two kuri tuno tubari turi hirya ya Tamutamu biba bifite ukuntu byegeranye, ku buryo iyo umuntu ari mu mazi mo hagati muba mubibareba nyine, ibintu barimo byo gukora nyine bari mu mazi, mwese muba mubareba nubwo muba mutasohokeye ahantu hamwe. Ubwo rero nuko byagendekeye kuri jet ski, niyo mpamvu ari nayo nafashe iminota myinshi, nasabye iminota myinshi, ko nicyo kintu nyine cyaranyuzuye kandi numva nyine ngomba kukiga nkakimenya. Ubu ngiye mureba ndi kajorite w'amazi, ariko ni ukuri turetse burage, okay, ndi kajorite w'amazi. Gusa ikintu nabonye, amazi buriya iyo uyatinye cyane arakwica. Ati gute? Buriya kuriya twaguye mu mazi hariya, ntimuharebe kuriya, ni mo hagati nyine. Nawe reba ukuntu badufataga nk'utunyoni nyine, umva nyine ntabwo twari turi hafi yawe neza. Ubwo rero iyo nari ndi kuvuga, iyo utinya amazi ukuntu bikugendekera, iyo uguye mu mazi wambaye iriya jacket iragufasha nyine, ituma utajyamo hasi. Mu by'ukuri ntabwo nzi koga byatari birenze nyine bya bindi by'aba expert, sibyo? Ariko ndabizi nyine bisanzwe, sibyo? Rero ngo mu mazi ntabwo aricyo cyatumye ntaruhama. Ikintu cyatumye ntaruhama ni uko ntigeze ngira ubwoba. Iyo ngira ubwoba nyine narikanze, ariko ntabwo napapye. Hari ukuntu umuntu apapa agahita ayikura iriya jacket, agahita ayikuramo. Urumva, kandi iriya niyo igomba kukurinda. Ya, iriya niyo igomba kurinda, keretse wenda uri mu nyanja, hari ukuntu ushobora kugwa mu nyanja mo hagati, kubera aba ari kure, sha ntihazagire n'umenya irengero ryawe, ugapfa pe, kubera kandi wambaye jacket. Ariko nka hariya ntabwo ntekereza ko mu mazi haba harimo abantu benshi n'ibiki, nta kintu waba, keretse ari umunsi wawe wageze. Ya, nibwo nyine ushobora kugira ikibazo. Ubwo rero njye ntabwo nigeze mpapa. Ikintu nakoze ni iki? Ni uko kariya kavidewo gafite ukuntu iyo gatangira, iyo nyine twaguye mu mazi, hari ubwato bwari buje kudutabara nyine, nabyo barabipost, nyine nabyo barabifotoye, ariko byo ntago nyine nabashije kubishyiramo. Nagira ngo mbereke kariya kantu nyine kabaye mu mazi. Noneho bari kuza, njyewe ikintu nakoze, naroze ndagenda mfata hahandi inyuma. Noneho sinzi ukuntu umutima wambwiye ngo: "Ese urumva wakuriye ukareba ko bikunda koko?" Nari ndi hejuru, narerembaga. Sinzi ukuntu nafashe ku mahembe, mbona ntago yo iryamye nyine, yo urumva iguma hejuru y'amazi, kandi noneho yagumye yaka. Fasheho mbona narenze ukuguru. Urumva nk'umuntu wize igare, hari ukuntu nyine uhita widefanda. Fasheho mbona birakunze, kubw'Imana nyine mpita nakiserera ngera ku mazi, abantu bapapye. Umva, ni uko wenda ntabashije no gushyiramo n'amajwi, kwa sinzi nimba batampa copyright, ko harimo n'indirimbo ukuntu bo urumva bari ku nkombe. Ariko sha, uriya munsi, Jesus, hey, abantu bose barambwira ati: "Urashaka iki? Baguhe ikintu ushaka. Umva, urokotse ubuzima, iki n'ibiki." Kandi noneho kiriya gihe mama wanjye ntabwo yari kubyemera ko naguye mu mazi gutyo, yari kuvuga ati: "Umwana wanjye yiyahuye." Icyo gihe nicyo gihe Amerika yanyimye viza. Banyimye viza, bamaze kunyima viza kubera impamvu zabo ntazi. Bamaze kunyima viza tujya, kuko ni njye na mama twagombaga kugenda njye na mama, batwima viza twese nyine, yari viza imwe, barayitwima. Noneho uwo munsi nyine bayitwimye, nahise, ko hari amafaranga nari narabitse kugira ngo nzasezere inshuti zanjye, nahise nyabikura, mpita nteganya Igisenyi. Ngezeyo, amazi niyo atuma nduka mu mutwe, njya kuruhuka. Nuko byagenze. Bye, ndabakunda.